mu rwenda n'icyenda zari hamwe mu rwuri, ariko imwe yarizimiye ivuye ku mwungeri. Mu bihanamanga izerera itaye umwungeri wayo mwiza, mu bihanamanga izerera itaye umwungeri wayo mwiza. Izo ufite urwenda n'icyenda mbese ntizihagije, uwo mwungeri ati sigaho iyo nayo ni iyanjye. Naho yabigeze kure ngiye gushaka iyo ntama yanjye, naho yabigeze kure ngiye gushaka iyo ntama yanjye. Mu bacunguwe ntawamenya imigezi yambutse, no kuzerera mu mwijima ashaka iyo ntama ye. Yumva intama ihondobereye asanga ivunitse yenda gupfa, yumva intama ihondobereye asanga ivunitse yenda gupfa. Shaya kote. Turabashuje nshuti bavandimwe, mwege mudahema kudukurikira kuri YouTube channel yacu, tubahaye ikaze. Mukomeze mugubwe neza n'ibiganiro ducisha kuri YouTube channel yacu. Imana ibaho umugisha. Hanyuma nge nitwa Profete Mazimaka, ndi umuhanuzi. Imana yabihaye kandi nanjye numva ndi free yabyo, nifitiye icyizere mu bintu bitatu ubundi biba mu masengesho cyangwa mu gusenga. Icyambere no gusenga, kabiri no kwizera, gatatu no gufata umwanzuro. Imana ingana no kumunanga atekereza, niko Bibiliya ivuga. Ijambo ry'Imana yavuze ngo nuyifata nk'inyembaraga izaza nk'inyembaraga, nuyifata nk'inyantege nke izaza nk'inyantege nke. Rero uyu munsi tuvugana, reka nkutangarize nkubwire ngo abazi Imana yabazakomera. Hanyuma ndakwifuriza yuko muri abazakomera nawe uzamo, Imana ikakwitura ibihwanye n'ibyo wakoze. Rero Imana yampaye ubutumwa abantu bahize imihigo, bakiryamira. Imana yambwiye ngo nkubwire ngo ese ko ugiye guhura n'ibindi bituma uhiga, noneho uzavugira iki imbere yayo. Kangusubiriremo, abantu bahize imihigo myinshi, bahiga imihigo, ariko ijwi ry'Imana ryambwiye ngo ese ko mbona hari igihe kigiye kugera ugahura n'ibintu birenze ibyo wahuye nabyo gihe uhiga imihigo, noneho imbere y'Imana uzahiga iki, uzavuga iki? Ndakubwiza ukuri, uyu munsi tuvugana Imana yambwiye ngo ufite ideni wahigiye Imana mu bihe bikomeye. Icyo mbakundira muzi imbere y'Imana mwahuye n'ibibazo, muje kugira ngo Imana ibisubize, mwabona bikemutse mugahita mugira gute, mwituriza. Ese ikibazo ufite ni ikihe? Kuki udahigura imihigo? Erega hari ukuntu umuhigo wazo utawonera rimwe, ariko wagenda uhigura gake, ariko ntujyane urubanza n'Imana. Ibi bintu birakora mwabantu mwe. Tabita mwibuke uko byamugendeye, yabohe imyenda abana b'imfubyi, akajya agirira neza abapfakazi. Mu gihe cyo gupfa uko byagenze murabizi, yarongeye abaho kubera imirimo. Bazanye imyenda abana bapfakazi, bazana ibitenge, bati tuzongera kubona umuntu nk'uyu. Hanyuma Petero uko yabigenje murabizi, uyu mugore arongera abaho. Rero reka nkutangarize nkubwire ngo shyitsa umutima mu nda kandi ntiwigirire nabi, uhigura umuhigo. N'ubundi Imana yambwiye ku bantu barya icyacumi, bakibona bakakiguriza, hanyuma kandi barangiza bikarangirira aho ngaho, inyatsi zigahora mu mifuka yabo, inyatsi zigahora mu kazi kabo, inyatsi zigahora mu bana babo, inyatsi. Wewe ubwawe waricaye uvugira ngo Mana, nuramukoherera abana banjye ubwenge, nzatanga ituro mu rusengero, nzajyana icyacumi, nzajyana ituro, uranavuga n'umubare, ariko byarakunaniye.
wowe ubwawe waricara avuga uti ngewe Imana ninkiriza umwana nzareba umuntu w'umukene mfashe iki nishyurira inzu nambike, ibyo bintu byarabaye. Imana ibyo wahise byarabikoze, ariko wowe byarakunaniye gusohoza umugambi cyangwa umuhigo wahize. Wewe waravuze ngo nimbona akazi umushahara wa mbere kimwe cya kabiri nzagikatamo kabiri nkijyane mu rusengero, ibyo ngibyo byarakunaniye. Wewe waravuze ngo nzareba umukozi w'Imana mugurire ikositimu nziza n'inkweto nziza nimbona akazi, ibyo byarabaye. Imana yakaguhaye, ariko ubugugu bwikubye inshuro 100. Rero iyo tuvuze gutyo umuryango ni ugutongana. Bibiliya avuga ngo icyo umuntu abiba nicyo asarura. Iyo uzi icyo ushaka ntufate icyo ubonye. Niba uzi ko Imana wayisabye ikaguha ugahiga umuhigo ntuwihigure, bingana no kuba yanabikwaka ibyo yaguhaye ikabiha undi muntu hariya uyubaha. Waravuze ngo nimbona ngeze hariya nkabona perime Imana yarayiguhaye, ariko ntihugeze utanga ituro ryishimwe. Waravuze ngo ningura imodoka Imana we nzagushimira. Imana yaguhaye umugisha, iyo modoka urayigura nubwo wabanje kuyifata mu ideni, ariko warayibonye mu nzira zose byanyuzemo, ariko warayibonye. Ibyo ngibyo byose ni ubuntu bw'Imana yakugiriye, ariko umuhigo wahize guhigura byarakunaniye. Nimva mu bitaro Mana nzabigenza gute, ningira gutya nzakora gutya, ibyo bintu Imana yabikoze. Ninjya kubyara nkava ku iseta nzagukora gutya Mana untabare, nzemera ngurishe n'itungo, nzemera ntangiriya nka, nzatanga ziriya hene, nzakora ikintu gikomeye, nzemera ntange n'ibyo ntunze. Ibyo bintu byose Imana yabikoze, nta kintu ugeze ugira gute ukora. Imana irakugaye, Imana irakugaye. Ariyo mpamvu ibintu byawe byose ubifata bigenda. Reka ngusengere, niba wumvise iri jambo ukaba wumva ari kureba koko, reka ngusengere hanyuma utangire uhigura umuhigo wahize. Hamagara telefone 0785983609, hanyuma ngufashe gusenga. Tubwire Imana ngo Mana, imbaraga zibonetse n'izi ngizi dukure mu gitabo cyo kurimbuka udushyire mu gitabo cy'ubugingo, kuko Imana yo ntabwo ari Imana, ntabwo irya umuceri, Imana ntirya inkoko, Imana ntirya inka, Imana ntirya ihene. Imana amaturo y'Imana, ikintu kinezeza Imana ni amashimwe. Kuki wavuze ngo uzayishimira bikaba byarakunaniye kandi nta kintu Imana itagukoreye? Ubwo biterwa n'iki muvandimwe? Kuki wavuze ngo uzayikorera bikaba byarakunaniye kandi yaraguhaye protection, yaraguhaye bodyguard, yaragusapotinze kugira ngo uyikorere umeze neza? Reka ngusengere. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu. Aba bantu bafite ideni rikomeye mu maso yawe, ariko nta deni na rimwe utababarira. Ariko kandi nanone turabizi neza yuko guhiga umuhigo ntuwihigure bitwa no kutawuhiga. Senge abantu bahize umuhigo si uko byabananiye, ahubwo barebye ku bibazo byabo, bareba ku ngorane bifitiye. Ariko mbasabiye imbabazi guhera none ahangaha, buri muntu wese atangiye guhigura umugirire neza, umwagurire imbago mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe zibe ku buzima bwe, icyubahiro cy'Imana kimugote, ijuru rimurebe neza. Nagushimiye kuko uri mu ruhande rwacu, nta mubisha. Ukomeze utugirire neza, natwe turaguha icyubahiro mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.